tubanje kubasuhuza mwebwe mukomeza kudukurikirana kuri channel yacu Tumenye BTV. Nkuko muri kubibona turi kumwe n'umutumirwa wacu nawe yabukereye. Watangira utwibwira? Yego. Ya. Nkuko bisanzwe ahantu aho mukorera n'urugana he? Free zone. Kabisa. Twaje kumenya amakuru yuko hano hari abantu babashije kuhagera batari basanzwe, sinzi niba bari basanzwe, ariko naje kubyumva abantu benshi babivuga cyane bahuruza, mbese wagira ngo hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Ese wowe wabyifashe mute ukimara kubona abo bantu bahagera? Abo bantu sabangira abahanzi bazwi ku rwego mpuzamahanga, harimo umuhanzi wacu w'Umunyarwanda witwa Bruce wari wazanye neza Harmonize. Ya, ubwo byumvikane ko hari abahanzi babiri bose bari baje kuri restaurant Makoko. Niko bimeze rwose, ntabwo bibeshye, nubwo bamwe nta makuru twari dufite, ariko bari bafite amakuru yuko ahantu bagiye muri Makoko ariho bashobora kuba basohokera bakabona ibyiza babifuza kandi biteguye neza. Rero twagiye kubona imvura y'abo bahanzi bari baserukiye aha ngaha, natwe rwose byadushimisha, ariko nk'uko kudutumwa ntabwo byatubujije kubakira neza mu buryo bagiye bishimye, bakaba bariye ndetse baranapfunyika. Banapfunyitse? Okay, none se nk'uko turi kubyumva hari umuhanzi w'umunyarwanda, hari n'undi w'umutanzania. Ese uwo w'umunyarwanda we yarasanzwe abasura bakaba reba uko bihagaze, ku buryo yaba yari yatumiye mugenzi we w'icyamamare n'ubundi? Yego cyane rwose, kuko nka Bruce Melody we yasanzwe ari hano yakira cyangwa se asohokera, rimwe na rimwe agakoresha n'ibyo bita takeaway. Urumva ko yari afite amakuru, byanze bikunze mugenzi we agomba kuza kumwereka ibyiza by'aho hantu, nawe akamenya mu rwego mpuzamahanga. Ese ni ubuhe budasa cyangwa se ni irihe banga mukoresha kuba bayoboka mu rwego rwo hejuru ku buryo barenze amaresitora menshi ari hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se mu mujyi wa Kigali, bakarenga rwose mu mahoteli menshi agiye atandukanye, ukabona baraje inaha mu Biryogo, mu Marange nk'uko wabitubwiye haruguru, ukabona barahageze? Ni irihe banga, ni ubuhe budasa mbese mukoresha? Murakoze cyane, mube mwagaruka amakuru meza natwe tubashe kuyageza ku bandi. Nta bundi budasa ni serivisi nziza, ubudasa no gutegura neza, kubera ko aka kazi twagateguye gute, twahereye mu gikoni mu bijyanye no kuba twategura ibiryo byiza biryoshye, biri mu bikurura benshi, biri mu bituma abagiye bazagaruka bakabwira n'abandi bakanabaratira ko bahaza. Urebye dukoresha ikirungo gipimye kitagira ingaruka kandi kiryoshye mu biryo byose, n'uburyo kurya byose dutegura, by'umwihariko isuku guhera mu gikoni, ku bakozi, aho dutegurira, aho twakirira, hose n'isuku
ishobora kuba itavugwa n'umwe cyangwa itabonwa n'umwe, ariyo mpamvu kuvuga mpuzamahanga uretse n'abo ngabo n'ab'i Burayi batugeraho. N'ab'i Burayi bajya bahagera? Watubwiramo nk'abangahe wenda baba barahageze? Hari benshi b'abavandimwe n'abavandimwe baraza rwose bakanabaririza isi yo bakukiranye bakarangira batugezeho kandi tukabakira bakishima, nibo batuma n'abandi bagenda baza n'abandi bagaruka. nta bundi budasa n'ubu ngubu twizeza abantu ko tuzakomeza kubikora mukanarenzaho mbese. iyo ntego yacu. Hari n'abatubwiye ngo abo bahanzi baje bazananye n'abazungu. Ese abo bazungu bazananye koko cyangwa abo bazungu bari basanzwe bahari? Byari bimeze bite? abo bahanzi mu by'ukuri baje basanga abazungu dusanzwe tubakira kubera ko hano dufite sipesiyalite y'ipirawu, inzu y'ipirawu n'andi makomande yanyu adasanzwe y'abo bazungu. iyo bakeneye baza hano. Dufite amapira atandukanye aho bita biriyani, arizo zigira ubwoko. Hari bifu biriyani, hari cikeni biriyani, hari na biriyani yonyine. Muri make hakaba n'amapirawu, izo bita za kusukusi, tukagira sipesiyalite y'igikoma. Benshi bakunze kuba barahimbye yawurute. Tukagira ibyo bita bife yacu yitwa furu makoko, ariyo iba iriho buri kimwe cyose: ipirawu, salade, inyama, biteguye neza cyane mu buryo bubereye ijisho kandi buryoheye n'ubikoresha cyangwa n'ubikora bijya muri ako kanya. ari byo bituma bivamo bwa budasa bubajije, bituma bagaruka abandi baza, ibyo bita urujya n'uruza mu Kinyarwanda. Ndumva rwose nk'uko ubimbwiye mu buryo mukoresha bw'ubudasa kuri ubwo bwoko bwo mukorera abantu b'amakomande. Hari abantu twahuye ejo bundi nabo bari kuvuga ngo tugiye kuri Makoko, kuri resitora ya Makoko. Nanjye sinari nakahagera, ariko nza kumva rwose barimo bavuga Makoko. Ndavuga ese iyo resitora iba hehe, imeze bite? Ese wabasha kurangira neza abantu aho iyo resitora iherereye ku buryo n'uwaturuka ahandi hantu, haba mu mahanga, haba muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no hanze, ku buryo ashobora kuza nta wundi muntu umurangiye, ari wo umurangiye hano kuri Tumenye BTV? Ibyo birashoboka cyane. Burya n'umuntu ashobora kuba Google Map. Aka kanya rero nshobora kubabera Google Map, hagerageza kubabwira nturutse mu mujyi. Iyo uturutse mu mujyi, umuhanda ugana i Nyamirambo ukagera ku musigiti abenshi bamenyereye nka Tarako wo mu Biryogo. Ureka umuhanda wo ku musigiti winjira ibumoso, hagakurikiraho ahitwa Tamutamu, resitora ya Tamutamu, ariyo uzamukiraho mu gahanda k'ibumoso hateganye na Kigali View Hotel. Uwo muhanda ukwinjiza neza mu gahanda k'amabuye kagana aho bita mu Biryogo mu Marangi kuri Free Zone. Ugeze aho ngaho ku gahanda k'amabuye niyo ugera aho hari amavaze bateguye neza yakira abahagana, abereye ijisho, ariho amarangi ahera. Wamara kwinjira mu marangi rwose niyo resitora ya mbere yihagazeho ibanza mu ruhande rw'ibumoso, ariyo yitwa Makoko Resto. Ukabura hageze uwo wabaze wese wageze aho ngaho yakurangira byihuse cyane kuko hazwi kubera bwa budasa bubwiye. Birumvikana. None se nk'uko uri kumbwira ngo ni mu Biryogo mu Marange, aho hantu amarange barayahakorera, niho hari uruganda rukuru? Ese bimeze bite by'amarange hantu? Kuki bahise mu Marange, ni ukubera iki? Aho hantu bahise mu Marange bitewe n'uko bahageze Free Zone y'amarangi. Ayo marangi rero ni imitako bashyize hasi tubifashijwemo na leta yacu idahwema kuduhitiramo ibyiza, ariyo yadufashije.
ayo marangi abantu bakidagadura, tuboneyeho no kuba twayishima kubera ko byabaye nk'agahuzamiryango, abantu barahahurira, abatahirukanaga abavuye i Burayi bakaza basanga abo batahirukanaga bose bakahahurira, ugasanga ni ibintu byiza cyane. Tuboneyeho gushima leta cyane cyane ko ari ibintu yadukoreye byiza bituma aho hantu h'abanyaburanga hakaba naho hashobora kuba ari ahantu mu zindi ndimi z'amahanga bakwita turisitike, kubera ko hahurira abazungu barahaza, abanyamahanga, umuntu wese agira amatsiko yo kumenya aho hantu bitewe n'uburyo hateguye, bitewe n'uburyo ayo marangi bayashushanyije,